Mbanje kubasuhuza nizere ko mumeze neza. Dutangiranye n'igice cya kabiri cy'isomo mwakunze muri benshi, aho tugiye kwiga gukoresha iri jambo will rigaragaza ibikorwa uzakora ahazaza. Duhereye ku interuro ya mbere iravuga ngo I will visit you on Monday, bivuze ngo nzagusura ku wa mbere. Urumva ko iyo ubwo buryo ari kubwiramo undi muntu ngo nzagusura ku wa mbere ni igikorwa kizaba hazaza. Iya kabiri iravuga ngo I will not come back soon, bivuze ngo ntabwo nzagaruka vuba. Iya gatatu iravuga ngo will you stay here, ese uzaguma hano. Mbese iyi nteruro ya mbere iremeza, iya kabiri irahakana, iya gatatu irabaza. Tugiye kwiga gukora izi nteruro mu rurimi rw'icyongereza bisanzwe, ku buryo nawe uzajya uzikorera ugakora interuro zimeze gutya, ukajya ubwira umuntu ngo nzajya gusenga ku wa mbere, nzajya ku kazi mu kwezi gutaha, nzagusura, ukajya uvuga ibikorwa nk'ibyo bizaba ahazaza. So muraza kunyemera rero nsibe ibingibi, hanyuma mbere ku buryo dutangiramo twiga twitonze. So niba by'umwihariko ushaka kumenya gukora interuro z'ibikorwa bizaba ahazaza mu rurimi rw'icyongereza, iri somo ni iryawe kandi ukanore neza ntihagire akantu kamwe kagucika. So mu buzima busanzwe murabizi ko tugira I ivuga nge, you ivuga wowe, he ivuga wowe igitsina gabo, tukagira she, tukagira it, tukagira we, tukagira they. Mu magambo make, iyi I iravuga ngo njyewe, iyi you iravuga ngo wowe, iyi he iravuga ngo we w'igitsina gabo ariko muba muri kuvuga ku muntu udahari, iyi she iravuga ngo we w'igitsina gore ariko muri kuvuga ku muntu w'igitsina gore udahari. It ikoreshwa ku bintu, imodoka, intebe, telefone, byose ni it. We ni twebwe twese, they nibo. Ibi ngibi nkunze kubisobanura nkoresheje verb to like ivuga gukunda, to like, aho ushaka kuvuga ngo I like rice, nkunda umuceri, uba uri kwivuga nyine. Ubwo hari uvuze ngo ngewe nkunda umuceri, I like rice, you like rice, ubwo uvuze ngo wowe ukunda umuceri. He likes rice, bivuze ngo we akunda umuceri. She likes rice, nanone we akunda umuceri akubiwe n'igitsina gore. It likes meat, bivuze ngo cyo gikunda inyama, ubwo ni inyamaswa. We like rice, dukunda umuceri. Hanyuma they like rice, bo bakunda umuceri. So bivuze iki rero? Nkoresheje utu tuntu kugira ngo ngusobanurire neza uburyo iyi I, you, he, she, it, we na they bikoreshwa. Ku bantu mutazi iri somo mutaribonye, kora subscribe, nurangiza umanuke ukande ku iyo foto yacu, urahita ubona amasomo yandi ariho twateguye ameze neza. So bivuze iki rero? Ngiye gusiba ibi ngibi hanyuma mbereke icyo tugiye gukurikizaho. Nagiraga ngo mbasobanurire neza uburyo ki ibi bintu bikoreshwa mu buzima bwa buri munsi. Ibi nibyo byitwa amasubject. So bivuze iki rero? Ushaka gukora interuro zivuga ku bikorwa bizaba hazaza, uraza kuri I ukavuga ngo I will, uvuze ngo ngenza, ugahita urenzaho ikintu uzakora. Dufate nk'urugero, I will visit. Ahangaha interuro igarukiye iravuga ngo I will visit, bivuze ngo nzasura, ariko ukarenzaho akantu gatuma interuro iraza ko bisobanutse. Reka duhite dushyiraho you, ubwo uraba uvuze ngo I will visit you, bivuze ngo nzagusura. So ahangaha ni wowe uri kwivuga I, nge, ugahita uvuga will igaragaza ko ibyo bintu ugiye gukurikiza bizaba hazaza, ugahita urenzaho verb ijyanye n'igikorwa cy'ibyo uzakora, sibyo? Reka tuvuge undi muntu, you will, dufite verb to win. To win bivuga gutsinda, to win bivuga gutsinda. Uraza ugasiga iyi to ukajyana iyi win gusa, you will win. Ubwo turavuze ngo wowe uzatsinda. Yego, ni ibintu byoroshye cyane. Ururimi rw'icyongereza ni rumwe mu ndimi zoroshye cyane, ni nayo mpamvu ahanini ruvugwa mu bice bitandukanye by'isi yose. So niba mvuze ngo you will win, bavuze ngo wowe uzatsinda. Kubera iki hazamo rero uza, bivuze igikorwa kizaba hazaza, ni will, tugahita dushyiraho verb ijyanye n'igikorwa dushaka kuvuga. So reka turebe n'izindi ngero, hanyuma turi gukora interuro zemeza. Niba ushaka kureba n'uburyo wakora interuro zibaza ndetse n'interuro zihakana, guma kw'iri somo, byose turabyiga. So he will marry you, bivuze ngo azakurongora. He will marry you, azakurongora, cyangwa se nyine azagushaka, bimwe byo gushakana nyine byo kubana. He will marry you, he will marry you, azagira ute? Azakurongora.
mujya mubona ikibazo babaza ngo will you marry me, bivuze ngo ese uzabana nanjye. Iki nicyo kibazo bakoresha ba propose, baba bakoreshejemo iri jambo will. Ni ijambo ry'ingenzi cyane mu rurimi rw'icyongereza, biragoye ko wajya ahantu bavuga icyongereza usanga iri jambo ritifashishwa. Will you marry me, ese uzabana nanjye cyangwa uzemera ko turushingana. So ni iki kibazo. Niba ushaka kumenya gukora ibibazo bimeze kuriya, kora subscribe, iyi YouTube channel ni yawe. So she will come back. Uvuze ngo she will come back, uvuze ngo azagaruka, ariko uwo muntu uzagaruka ni igitsina gore kubera ko twakoresheje she will come back, azagaruka. Okay, it will be repaired. Niba ari nk'imodoka turi kuvuga, twavuga ngo izasanwa, izakorwa nyine, it will be repaired, izasanwa. Niba ari nk'imeza twavuga ngo it will be repaired, kuko it twabonye ko ikoreshwa ku bintu, kandi ibintu ni ibintu byose bidahumeka. Niba ari chair bavuga ngo it will be repaired, iyi ntebe cyangwa iyi chair izasanwa mu magambo make. So noneho reka dukomeze kuri we will sing, tuzaririmba, kuko verb to sing ivuze kuririmba. We will sing, tuzaririmba. We will sing, tuzaririmba. Yes, hanyuma kuri they ivuga bo, turavuga ngo they will learn English, bivuze ngo baziga icyongereza. They will learn English, baziga icyongereza. They will learn English. Noneho hano tumaze gukora interuro zigira gute? Izi nteruro dukoze ni interuro zemeza. Iyo ugiye guhakana noneho uhakana gute? Ndagira ngo tuhite tubigeraho nabyo. Ibi ngibi iyo utabyanditse ufata pause ukagenda ubyandika witonze, nta kibazo. So ariko reka mbanze mvugane nawe ushaka kugura igitabo cyagufasha kumenya icyongereza mu minsi 30, dore ko ibyo bitabo birimo ibibazo 200, harimo uburyo bisubiza imeza ndetse unahakana. Yes, icyo gitabo abantu mugishaka, kandi ibyo bintu byose birimo bisemuye mu Kinyarwanda. Abantu mugishaka, dore nimero mwahamagara 0772401229. Mvugane nawe utaranakora subscribe kugira ngo ufate aka kanya kugira ngo ukore subscribe mu rwego rwo kudushyigikira. Abantu rero mushaka kujya muhakana mukoresheje will, ugahakana igikorwa utazakora hazaza, wenda ukavuga ngo I will not disappoint you, bivuze ngo ntabwo nzagutenguha. So uhakana gute rero? Aha ngaha bino twamaze kubona uko nguko byandika, uraza ukongera akajambo kavuga ngo not konyine, kugira ngo n'ukuntu icyongereza kiba cyoroshye. Not ubwo bivuze I will not. Ngira ntero nayo mbabwira ngo I will not disappoint you, bivuze ntabwo nzagutenguha, uyandika gutya, I will not disappoint you. Kwa ko verb to disappoint isobanuye gutenguha. Nubwira umuntu ngo I will not disappoint you, uzamubwira ngo ntabwo nzagutenguha, nyine nko kuvuga ngo ntabwo nzagutenguha bisanzwe. So aha ngaha you will not sleep here. Hano biravuze ngo ntabwo uraza kuryama hano. You will not sleep here. Wowe ntabwo uraza kuryama hano, kuko to sleep bivuze kuryama cyangwa gusinzira. Ubwiye umuntu ngo you will not sleep here, umubwiye ngo ntabwo uraza kuryama hano. So nanga niko bigenda bikorwa, he will not. So noneho ikintu ngiye kubasaba ni kimwe. Mbere ko dukomeza, reka mbere ku rugero. Dufite verb to eat ivuga kurya, dufite verb to sing ivuga kuririmba. Kora interuro ivuga ngo nzaririmba ejo. Ushaka kuvuga ejo hazaza uvuga tomorrow. Yego, mbere yuko dukomeza banza ukora interuro ivuga ngo nzaririmba ejo hazaza, nzaririmba ejo cyangwa nzarya ejo. Uyandike muri comment. Reka dufate amasegonda 5 yo kubikora. Ndakeka 5 yarangiye. Dore rero uburyo bari kubikoramo. Niba uri kwibaza uti se nari kubikora gute, tugiye gutangira ngo nzarya ejo. Wavuga ngo I, kuko ari wowe, kuko bizaba hazaza ugashyiraho iyi, ugahita usiga iyi to ugashyiraho it, bivuze ngo nzarya, tugiye kurenzaho ejo.
ejo bivuze tomorrow. Uravuze ngo nzarya ejo. Noneho nzaririmba ejo. I ivuga wowe, will, ugahita usiga itu ukajyana sing tomorrow. Bivuze ngo nzaririmba ejo. So nshaka kubabwira iki rero? Ndashaka kubabwira yuko kwiga icyongereza ntabwo ari ibintu bigoye. Bitewe rero n'umwanya ntabwo tugiye kwiga isomo ngo turisoze. Kora subscribe kugira ngo uzabone igice cya kabiri. We love you so much.